Kugira
ubishobore ugitabo cyawe harimo Lilian Kabaganza handitsemo Aline Gahongayire mu gitabo cy'Imana harimo Munyakuri Prosper handitsemo umuhanzi Geraldine harimo ayabagabo Barnabe mu gitabo cy'Imana handitsemo Kamuru Yumuga Innocent harimo Sengige na François mu gitabo cy'Imana handitsemo Israel Mbonye Richard Ngendahayo handitsemo Alexis Dusabe mu gitabo cy'Imana harimo Usemese Nice Mami Esperance Cindy Kubwabo RRC harimo Sandrine Sheja simbashije kuvuga amazina y'abantu bose nawe shyiraho ayawe mazina mu gitabo cy'Imana harimo amazina yawe yavuge yavuge cyane n'ijwi rirenga amazina yacu twese ari mu gitabo cy'ubuzima Namunuwa yasiba ngwabishobore.